Ndabasuje mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha uko bisanzwe uyu ni umwanya w'amakuru yaranze icyumweru n'amakuru muza kugezweho nange umufasha Fabiola ndi kumwe na Ntwari Trezoro ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Eka mbibutse ko aya makuru ushobora no kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Twitter no kuri Facebook ni BTN TV Rwanda. Nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri nubwo hari abafashijwe gutaha kugira ngo batanyura mu nzira zitemewe, hari abagaragaye banyura mu nzira zitemewe. Aba ni abanyuze ku kiraro cya Nyabugogo kigihuza akarere ka Gasabo n'akarere ka Nyarugenge. Ndetse bamwe muri aba bagenzi bavuga ko babangamiwe n'ubuzima bwabo, bavuga ko bwari buri mu kangaratete. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Janvier Kamanzi Semigabo. Ni mu mugezi wa Nyabugogo ku kiraro gitandukanye umurenge wa Muhima wo mu karere ka Nyarugenge n'umurenge wa Gatsata wo mu karere ka Gasabo, ahari ubucuruzi bwo kwambutsa abantu ku mugongo, aho bamwe mu bavuganye na BTN TV badutangarije ko ari Imana yabamanuriye. Nyuma y'uko ngo hari imihanda itarimo gukoreshwa bakagana igishanga cya Nyabugogo baba bava ku gisozi cyangwa se ku muhanda wa Puaruru. Kuri aba bambutsaga abantu ngo kuri bo ngo ni igikorwa cy'ubutabazi ngo kuko udafite amafaranga bamufasha kumwambutsa, abatayafite bo bakavuga ko bitenyeke kuko byashyira ubuzima bwa muntu mu kaga mu gihe bari kwambuka muri uyu mugezi ndetse n'impungenge z'icyorezo cya coronavirus cyaturuka ku bucucike no guhekana. Ubutabazi kereka umuntu akugiriye neza abonye iby'umukorenda akaguha iryo jana ariko ntarebe n'umugati ariko nabo ubuntu bari kuzamo tukabatwara. Nese umuntu wawe yaza ukamuca amafaranga, umukecuru turi kumutwarira ubuntu, n'abana umukecuru abana turi kubajyanira ubuntu. Uriya mwaka ese nawe wayampa nkayemera? Ni abantu bari kwambuka ndetse n'uko imihanda yose bayifunze, natwe byatuyobeye pe. Cyari igihe cyo kwitegura bakajya mu ntara none babafunze, bari gushaka ari inzira zo gucamo kugira ngo bajye mu ngo zabo abandi bajye mu ntara. Nkanjye uhariho ndabona bikabije, ariko nk'umuntu nyine bari barabyumvise yakagombye kuba ari abantu yageze yabaretse umunsi wose bakabanza bakagera mu ngo zabo. Abana bo bya benshi byabayeho bibatunguye, batubuze aho tunyura twagerageza umva re ibi ngibi, ahubwo ni nk'abashoboye gutanga ibibazo mwadutangira ibibazo ubu twagushisha. Icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira zizi naho kuza kunyura ahangaha se muri iki gishanga muri iyi nshayo, urabona ubu ari ubuzima tuhakura. Kandi noneho aba bantu bangana bati n'ubundi tugomba kuhandurira magana abiri naniye witeka yanyambukije bamete umugongo na gahuzesa. Tugomba gushima, twabanje kwikuruza tumanuka twikuruza nanze desa tuvuganire nyine. Reba abantu bose buze hariya mu nzira, icyifuzo ni uko bareka abantu bagataha, wenda ejo bakaba aribwo bazabatangira bakanyura hano. Duhagaritse turimo turafata hano mu gishanga y'ubuvuke mahugu kuko abantu barimo kugenda batembamo abakecuru n'abantu bakuze bose bagateguza uyu munsi ukazatangira ejo. Wenda icyifuzo ni uko bareka hano bakanyura muri iyo mihanda mizima babacisha muri ano amazi. Umukecuru ari gutanga amafaranga bakamwambutsa bakamuheka mu mugongo magana abiri. Icyifuzo nyine twatanga nibareke nibafate wenda umuhanda umwe, bavuge bati hano hari imihanda ibiri, bati umuhanda umwe ni w'abantu bari kuva mu rugo bari kuza guhaha, undi ni w'abantu bari kuva mu isoko baranyura mu bataha. Oya ngiye ndashima Imana yuko njyewe ntambutse nta kindi. Oya ngiye nzi kwiyambutsa. Turabona bimeze nabi kubera ko reba hariya harimo sarabeto, harimo ibintu abantu barimo bahanyura bikajomba nk'abakecuru badashoboye. Nyine uri kubona ko bimeze nabi pe, muduhe inzira tunyure. Reka ni ikibazo kitoroshye kubera ko umuntu agira isusumira ari ahantu habi cyane, ari ibiziba atari amazi na meza, n'abana bari kujya bakuraho amabuye twomokeragaho bakayakuramo ngo bari kwanga kubishyura. Ndagerageje kubera yuko byari bitoroshye nyine ndagerageje nishingikiriza abandi bantu ndahambuka. Ni umwana w'umwaka n'igice narinzi ifite, ariko kubera ko nabuze uko mbigenza nyine niroshye. Bakomeza bavuga ko bari ko bakagenda kuko bamwe ngo bari kujya guhaha cyangwa se kujya gushaka serivisi zo kwa muganga. Nyine njyewe
ndi kwifuza yiko baduha inzira noneho ubundi bwo tukazajya tubonaho dutambuka noneho ubundi bwo kugira ngo abagenzi batazajya bagwamo hariya mu mazi kandi urabona hariya ni mu mazi baduhaye inzira abagenzi bakajya babona ahantu batambuka icyifuzo ni uko bareka tukanyuraho inzira ziri ariko ntituze kunyuramo mwiyisayo murayamazi tugwa ivuzo nuko baduha inzira yuko hariya bafunze bakaduha inzira nezo tuzajya ducaye tujya guhaha mwadufasha nyine niba ari no gupima niba ari n'iki mugashyira inzira nziza abagenzi banyuraho mukabaha aho banyurira mukabigenzura namwe nka leta icyifuzo nyine nuko bareka abantu bakanyura mu mihanda mizima nubine bakaba bati we ni inzira abantu baracamo ni iyi ngiyi ariko ari inzira nzima ndetse imwe y'amazi ko n'umuntu ashobora kuvunikiramo cyangwa n'umwana akagwamo urumva n'ubundi yaba ari ikibazo ubwo yari kuri televiziyo y'igihugu Professor Shyaka Anastase yatangaje ko abaturage bahawe igihe cyo kwitegura haba bo imyanzuro yasanze batari mu ngo zabo cyangwa se abajya guhaha kugira ngo bizabafashe mu rwego rwo kubahiriza iyi gahunda ya guma mu rugo izamara iminsi 15 nk'uko inama ya minisitiri yabyemeje kuri wa 18 Mutarama Jean-Pierre Kamanzi Semigabo PTN TV mu mujyi wa Kigali Arakoze mugenzi wacu ke Jean-Pierre Kamanzi Semigabo bamwe mu bakorera mu isoko ry'inkunda mahoro batangaje ko batewe inkeke n'ubucucike ngo buri kuhagaragara ndetse hari abatangaza ko wawo kwicwa n'inzara bakwicwa n'icyorezo cya COVID-19 naho abaharanguriza inyanya barahataka igihombo gikomeye aho bavuga ko ababarangurira babuzwa kwinjira naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge bwavuze ko hari kurebwa uburyo bumwe bukemura iki kibazo icyarimwe reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Ibarushimuhe bihoye iki Kevin Christian Muri iki gitondo cyo kuwa 21 Mutarama 2021 ubwo BTN TV twageraga mu nzu y'ubucuruzi y'inkunda mahoro iherereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara hazwi nka Nyabugogo twasanze ubucucike ari bwinshi iby'abagane na BTN TV batangaje ko bibateye impungenge gusa ngo nta bundi buryo ni ugushaka ubuzima Arguye ni impungenge kuko buri muntu wese aje gushaka ibirayi azinduka araje kureba icyo nyine yatahanagaje gushyira umuryango kwinjira bikaba ikibazo Ibyo ngibyo birashoboka ko yari kwicwa n'inzara wazangaha ukagerageza nyine uburyo wirinda abantu ni benshi cyane baba baza nyine n'urujya n'uruza ariko nyine tugerageza gusigaho metero kugira ngo tube twakore weza gatanu umugati metero se murabona iri gushobokara irashoboka dufite abayobozi babidukangurira izo mpungenge zo ntizabura aho tugeza kwambara agapfukamunwa neza tugakaraba intoki n'amazi meza n'isabune tugashyiraho metero byibuze nimba umukiriya aje kugura urunyanya mugenzi wanjye hari nabwo yigira agasigamo ya metero nkagura wa mukiriya nkamutwaza we nawe ubwo aza kugaruka nyuma nawe nagiye impungenge turi kugerageza tukambara agapfukamunwa neza tugana na metero kugira wenda turebe ko twanyanyaza ariko turi kubirwanya natwe tugerageza kugira wicwe n'inzara wagerageza ukaza ukagira tukaza tukarwanya iyo nzara ariko dushizemo n'ubwirinzi tukajya twirinda tukagerageza si iki kibazo kihagaragara gusa kuko n'abaharanguriza inyanya baba baturukanye mu ntara batangarije BTN TV ko bari guterwa igihombo n'isaha ya saa mbiri bafungishwa dore ko ubwo twageraga twasanze nibura uwari umaze gucuruza nyinshi yari amaze gucuruza bibiri bya gatatu by'imodoka izindi zose bazifungiranye ngo bazisubizeyo ibyo bavuga yuko bidakwiriye kuko ngo abari baje kuzirangura bari baherejejwe hanze ikibazo gihari isoko bari gukingura kare ariko bari gukingura kare n'abaguzi bakanga ko binjira ariko ucuruza bakakwemerera ukinjira ariko wageramo ugasangura wenyine n'abagezemo mbere bagahaha ariko isoko burya rihaha ntabwo abantu bazira rimwe habamo abahaha abandi bakagenda abandi bakinjira ariko bamwe baraza bagahagarara ryiriya nibo babashe kuza guhaha ubundi twebwe imbogamizi twabaye nazo uyu munsi muri guma mu rugo ya mbere yabanje baradufashe badushyira mu kibuga cyisanzuye Kigali bashyiraho n'isaha bakavuga bati wenda guhera saa sita mujye muza mucuruze saa kumi n'ebyiri mufunge isoko mutaye ariko ubu ngubu noneho nta saha ihari baragira bati muze saa kumi waza wagera mu muhanda haruguru
bati niwemereye gutambuka urajya heshe mubona ko imodoka ari yuzuye kandi bavuze ati sambire mufunge mutahe ubu ni nyine n'uguhomba twahombye twabyakiriye twebwe twarimo tubiganira n'abayobozi hano b'inkunda amahoro barimo tubwira ati mufungishe imodoka ari zanyu turabaza tese ubu ngubu ko tuba twaturutse mu Mutara kaba nta modoka ari zemeye gutaha turapakurira hasi inyanya ko zipfa turazigenza gute batiyo bayobozi batubwiye ko mufunga imodoka bababwiye saa kumi n'ebyiri none babongeye amasaha baduha saa mbiri turabaza tese niba ari saa mbiri ko mwabuje abantu kwinjira bari kuzihaha turazishyira hehe ubu turinda isoko ryinshi nabyo ntibigenda gutya ubwo urumva ahubwo tuba turavuga tuti n'isoko wenda ryahagarara twumva ko nta soko ririho tukigumira mu rugo niba ibiribwa byemewe se n'ababihaha akaba ari abaturage kandi bemeye kuza guhaha ibiribwa nabo bakaba bari kubakumira ni ikibazo niyo nshuti Emile umuyobozi mukuru w'inkundamahoro Modern Market avugana na BTN TV yatangaje ko ku masaha abandi bafungiyeho abacuruza inyanya bo babongereho isaha ebyiri kugira ngo barebe ko bazimara aho yanatangaje ko impamvu nyamukuru aba bacuruzi bakerewe kurangiza ibicuruzwa byabo ari uko abakiriya babo baturuka mu mirenge yitaruye umujyi wa Kigali ikibazo rero ngo cyabayeho bakidusobanure badusobanuye ko abaguzi babo baturuka mu mirenge yo mu nkengero z'isoko ariyo mirenge ya Kigali Jabana na Jari harimo n'abaturuka muri za Kanyinya na Nyamirambo batabashije kugera hano bagakumirwa umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge Bwana Ngabonziza Emmy avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yatangaje ko aba bacuruzi bakwiriye kwiga uburyo bwo kwegera abakiriya babo ngo dore ko iratari ryo soko ryonyine ryemere gukora bityo ngo bashobora kwegereza ibi bicuruzwa abakiriya babo mu masoko agiye atandukanye hirya no hino mu mujyi wa Kigali ngo dore ko hari n'imbogamizi y'uko imodoka zitari kugenda bishobora gutuma abacuruzi batagera hano Nyabugogo birumvikana ikibazo ngira ngo kiriho ngira ngo turimo no kuganira kandi na twanamaze no kubivuganaho ejo na Minicom turimo kureba na private na sector prize na private sector federation no kureba uburyo habaho reorganization y'uburyo bwo kuderivaringa ibicuruzwa urabona ikibazo gihari niyo modoka izigaparika aho ngaho noneho bakumva yuko bari bucururize mu modoka ibyo tuba turimo twikaraginga no kureba uburyo habaho kuvugana n'abadirazi ndavuga nk'abaza kurangura nabo bajya kuranguza niba barangurije nk'ariya ku nkunda amahoro hakaba hari abandi bakiriya bari nka Ziniya kuki imodoka itakora movement ikajya kuri Ziniya bakabifatiraho aho kugira ngo yumve yuko ari bugume ku nkunda amahoro ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali Muyandi makuru yaranze icyumweru umuforomo wo ku bitaro bikuru bya Ruhango yashinjwe n'umurwayi kumusambanya ahubwo yagira ngo amusuzume ko umura wafungutse urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko uyu mukozi yamaze kuba yatabwa muri yombi reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Mahoro Samson Ni ku bitaro by'intara bya Ruhango biherereye mu karere ka Ruhango murenge wa Kinazi. Aravuga inkuru y'umuforomo w'imyaka 32 yagiwe n'Imana Theodore ukurikiranyweho icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato. Umwe mu barwayi yari ashinzwe gukurikirana. Mugahinda kenshi uyu mumama w'imyaka 31 uvuga ko ngo yageze muri ibi bitaro kwa kabiri w'iki cyumweru. Yabwiye BTN TV ko byagenze kugira ngo uyu muforomo amukoreshe imibonano mpuzabitsina ku ngufu. Avuga ko ngo nyuma yo kwiyamboraga inshuro zigera kuri eshatu. Uyu muforomo ngo aje kumubwira ko ngo hari uburyo bwiza yakoresha ngo kugira ngo arebe ko umurawe afungutse maze ngo yambara agakingiriza ahita amusambanya ntabwo twabyumvikanyeho ko nagiye muri materinite agiye kunsuzuma ubwo yambaraga kugira ngo asuzume arebe ko umura wafungutse yambaye amaga inshuro ebyiri azikuramo bwa gatatu arambwira ati hari uburyo nakoresha kugira ngo umura wafunguke vuba ubwo yambaye ga bwa gatatu ahita afata puridanse arayifungura arambwira ngo nibwo buryo agiye gukoresha kugira ngo umura funguke vuba ubu nibwo yahise asambanya
Akomeza avuga ko nyuma yo gusambanywa n'uyu muforomo we yahisemo kubitekerereza umugabo we maze amugira inama yo kugeza ikibazo cye kuri RIB ngo nyuma yo gufatwa uyu muforomo agerageje kubihakana ngo ariko akomeza gushakishwa ibimenyetso ngo haje kuboneka agakingirizo kari kakoreshejwe karimo amasohoro yari yazingazingiye muri ga ebyiri yari yakoresheje uyu mugore wemeza ko nyuma y'ibi byose ngo yakomeje kwitabwaho n'ubuyobozi bw'ibitaro asaba inzego z'ubuyobozi kumurenganura dore ko ngo ibyamubayeho bishobora guhungabanya imibanire ye n'uwo bashakanye yamaze kubikora arangije Prudence arayambura na gari yambaye abijugunya muri pope njya ku gitanda nari ndwariyeho bitekereje ibimbayeho nasohotse hanze mfata telefone nohereza umugabo wanjye message ngo ampamagare niwe nabashije kubibwira hari kuri gate duhita tuzamukana arambwira ngo njye kumwereka umuntu uwo ari we turagenda umuhungu baramufata bamujyana aho ngaho byabereye ndabyemeza mvuga n'ibimenyetso bitewe n'uko nari nabonye bogise yambaye tujyana n'uwo mukirime tujyana n'umuyobozi wo muri RIB n'umudogiteri tujya aho iyo myanda bayimenye ubwo umukirime yambara amaga ashaka baramubwira ngo nashakemo Prudence ishobora kuba yakoreshejwe mu kanya ashisha undi mukirime baramuhamagara nawe aramufasha ako kanya uwo mukobwa yahise ayibona nsanze yakoreshejwe irimo amasohoro n'ubundi izingazingiye muri izo ga ebyiri n'ubundi yari yambaye bwa mbere bikibananze butaka kugira ngo batazimanganya ibimenyetso nicyo cyatumye rero biba birarangira njya kureba ubuyobozi nkabashimira leta y'u rwanda yashyizeho RIB byari bigoye RIB bidahari bamwe mu batuye mu karere ka rongo baganire na BTN TV batubwiye ko ngo ibi byabaye ari agahomamunwa kuri bo ndetse ngo ibi byabaye byatuma abarwayi bacika kwa muganga bemeza ko ngo umuganga ukora ibi ngibi nawe ubwe ngo yagafashwe nk'umurwayi iyo nkuru ndumva ibabaje kumva aho umuganga afata umurwayi ku ngufu byatuma ahubwo abarwayi bacika kwa muganga nimba twavuga nimba ari irari cyangwa se ari uburwayi ariko ni uburwayi bwo mu mutwe ntabwo ari irari oya nakurikiranwe kuko ibyo bintu ntibibaho nsanze ari byo oya bamukatira nta mpamvu oya nta cyiza cy'uwo muganga rwose Dr. Namanya William umuyobozi w'ibitaro by'intara bya Ruhango agana na BTN TV yavuze ko ngo iyi nkuru ari inkuru mbi kuri bo ndetse ngo ko biteye isoni ngo kuba bagakwiye kuba bungabunga ubuzima bw'umuntu amusambanye ngo nubwo bwose batahita bemeza aya makuru ngo ariko nk'ibitaro bari gukora ubushakashatsi bwabo kandi ngo uyu mukozi yamaze kwandikirwa asabwa ubusobanuro yasabye abaganga gukora ibishoboka byose ngo buzuze inshingano zabo ndetse anabasaba ko bakirinda icyo ari cyo cyose cyatuma bahohotera abarwayi yizeza kandi abagana bino bitaro uko umutekano waba urinzwe umubyaza w'umuganga yaje ngo kujya kumusuzuma aho amasaha y'igihe cyo kumusuzuma cyari kigeze hanyuma umukozi baza kuza kumusambanya niko bivugwa nanjye simbizi niba ari byo turacyashakisha inkuru ubwo natwe nk'ubuyobozi tubaza gukomeza porosesi ya adiminisitiresheni mu kanya ibaruwa bayitwaye nadutegereje ibisubizo bye byaza kudusubiza uwakabaye abungabunga ubuzima bw'umuntu aho akaba ari uhohotera umuntu waje amugana urumva ni inkuru ibabaje twe nk'abaganga ubundi dushinzwe kubungabunga ubuzima bw'abantu abatugana uburyo bwa serivisi uburyo bw'umutekano wabo bwose biracunzwe ikindi ntabizeza ni uko ikitagenda neza cyose bazajya bakivuga ku murongo wa telefone BTN TV yavuganye n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ku rwego rw'igihugu aduhamiriza ko ndagiwe n'imana Theodore imyaka 32 yamaze gutabwa muri yombi ndetse ngo n'icyaha akurikiranyweho kiramutse kimuhamye yakatirwa hagati y'imyaka 10 ndetse na 15 y'igifungo ndetse agacibwa ihazabu y'amafaranga ari hagati ya miliyoni ndetse na miliyoni ebyiri y'u Rwanda asaba abanyarwanda muri rusange kwirinda iki cyaha cyo gusambanya kuko ari icyaha kibi kandi RIB itazigera yihanganira tariki ya 20 ubu yafunze umuforomo ukorera ku bitaro bya Ruhango Provincial Hospital witwa Ndagirwenimana Theodore akaba akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umugore w'imyaka 30 ubwo yari aje kwivuza Ndagirwenimana ubu akaba afungiye kuri poste Kinazi igiperereza riri gukorwa adusiye ikaba iri gukorwa kugira ngo izashyikirizwe ubushinjacyaha yamusambanyirije mu bitaro yego ni iki mwahawe ubutumwa cyane cyane ku baganga
ndetse n'abarwayi bagana biriya bitaro n'abaturage bagana biriya bitaro kugira ngo batumva ko hari byacitse habaye iki cyaha aramutse agihamijwe n'urukiko yego yahanishwa ingingo y'ijana na 34 itegeko riteganya ijyanye n'ijana muri rusange igihano ni yahabwa hagati y'imyaka 10 na 15 ndetse n'amafaranga miliyoni n'ihazabu hagati ya miliyoni imwe na miliyoni ebyiri yego ubutumwa rero dutanga ni ukugira ngo abantu birinde amakosa cyangwa kugwa mu byaha nk'ibingibi ni ibicyaha bitazihangana hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana inkuru z'ibyaha by'ihohotera ariko si ibisanzwe kumva umuganga iyo asambanyije umurwayi yari agiye kuvura ibyo ndagiwe n'Imana Theodore imyaka 32 usanzwe ari ingaragu wari usanzwe akora mu bitaro by'intara bya Ruhango akurikiranywe iyi ni BTN TV mu bitaro by'intara by'akarere ka Ruhango nge ndi Mahoro Samson. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Amakuru ushobora no gukurikira uciye ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook BTN TV Rwanda ndetse no kuri Twitter. Nyuma yaho hakunze kumvikana guhangana, gukubita no gukomeretsa abaturage ibikorwa na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Gatabazi Jean Marie Vianney yihanangirije abayobozi bo mu nzego z'ibanze ko bagomba kugenzura kamere zabo mu gihe barimo kugenzura iyubahirizwa n'ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za leta. Inkuru irambuye na mugenzi wacu Gaston Nirembere. Abayobozi bakwiye kwirinda kamere kandi bakwiye no kugenzura kamere zabo bitabajyana ku rwego rwo kuba bahutaza umuturage bitwaje ko ari gushyira mu bikorwa umwanzuro. Uyu ni guverineri w'intara y'Amajyaruguru Bwana Gatabazi Jean Marie Vianney agaruka ku buryo abayobozi bo mu nzego z'ibanze bagomba kugenzura no gutegeka kamere zabo mu gihe bari mu bikorwa byo kugenzura no kubahiriza ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za leta. Bafite inshingano yo gukora inama tubagira kandi tufite n'uburenganzira bwo kubahana igihe batakoze ibyo bagomba gukora uburyo ubu n'ubungubu. Muri gahunda yo kugenzura iyubahirizwa n'ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za leta mu bice bimwe na bimwe byo mu ntara y'Amajyaruguru hakunze kumvikana kutavuga rumwe cyangwa se guhangana hagati y'abaturage na bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bigatuma bamwe muri abo bayobozi bahutaza abaturage cyangwa se bakabakubita nk'uko bamwe mu baturage twaganiriye babigarukaho. Hari umuyobozi burya udashoboye kwihanganira umuturage, none yawe n'umuturage agiye hejuru atamugushyereza ngo amusobanurire neza ugasanga noneho ashyizeho cya gitutu nawe cyo kugira ahubwo cyo gushaka ibyo byo gukubita. Mbese muri make abayobozi hari abayobozi nabo bajya hejuru bagakoresha imbaraga z'umurengera aho kugira ngo ayobore umuturage neza, ugasanga ari gukoresha imbaraga z'umurengera atayoye umuturage. Mbese ngo amwigisha mwumvishe impamvu y'ibyo bintu, ugasanga ahubwo ahise ashyira mu bikorwa ibintu by'ibihano cyane nko gukubita. Hari rero aba ari umuyobozi ariko anafite n'umutima utari mwiza, akaba wenda tubaha abantu atazi ngo umuntu ni umuntu. Kuri iyi ngingo ya bamwe mu bayobozi bakubita abaturage cyangwa se bakabahutaza, guverineri w'intara y'Amajyaruguru Gatabazi Jean Marie Vianney aravuga ko ubuyobozi budashobora kwihanganira umuyobozi uwo ari we wese ukubita umuturage cyangwa se wamuhutaza. Gusa ngo rimwe na rimwe hari ubwo abayobozi bamwe bagwa muri uwo mutego bitewe no kudashobora kugenzura no gutsinda kamere zabo, ubundi ngo bigaterwa no kuba batarakoze ubukangura bwo kubikwiye mu baturage ku bijyanye na gahunda za leta. Twebwe nk'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nta na hamwe dushobora kwihanganira umuyobozi wakubita umuturage cyangwa wamuhutaza. Kandi mu kujya gushyira mu bikorwa imyanzuro abayobozi bakwiye kwirinda kamere. Buriya guhutaza umuturage no kumukubita biba bishingira kuba utarakoze inshingano yawe y'ubukangurambaga no kwigisha umuturage ujya agera ku rwego rwo kumva icyo agomba gukora atagombye kubyumvishwa n'inkoni. Ntabwo rero dushobora kwemera ko hagira umuturage ukubitwa n'inka ntabwo zigikubitwa. Tubasaba rero ko ubukangurambaga bwiyongera kandi noneho n'abayobozi bakumva ko gushyira mu bikorwa ibyemezo byafashwe bidasaba inkoni cyangwa se izindi mbaraga. Cyakora aba baturage baravuga ko nabo ubwabo bose atari bamise kigoroye, kuko hari bamwe muri bo usanga badashaka kumva no gukurikiza amabwiriza bahabwa n'ubuyobozi bikavamo guhangana ibintu bavuga ko bitari bikwiye, ahubwo ko hakagombye kubaho kuzuzanya no kujya inama hagati y'impande zombi. Abaturage nabo ntabwo ari bamise kigoroye, hari ukuntu abaturage nabo batumva bakajyahura n'umuyobozi, umuyobozi akamubwira gahunda imeze gutya ariko ugasanga umuturage ntabyumva.
ari abaturage abayoborwa n'abayobozi bagomba kumva buri muntu akumva icyo inchingano ye agasobanukirwa n'inchingano ye akamenya niba ari umuturage akamenya ati ngomba kumvira ubuyobozi ngomba kumvira umuyobozi n'umuyobozi nawe akamenya ati umuturage ni umuturage ndamukorera nubwo ndi umuyobozi ariko ndamukorera ndi umushinzwe akamutwara neza atamuhutaje ko ari umuyobozi kwegera abaturage kumvikana nabo kubona serivisi byagomba kuba ari ibintu byiza cyane. Guverineri Gatabazi kandi aragaruka no ku baturage bamwe batubahiriza gahunda za leta bagashaka guhangana no kunaniza inzego z'ubuyobozi kuko ngabo nabo batazihanganirwa ariko nanone abaturage nabo bafite inshingano yo kudahohotera abaturage abayobozi babayobora kandi ibyo ntibiha uburenganzira n'umuturage nawe guhutaza umuyobozi umuyobozi umuturage ahutaje umuyobozi nawe ubuyobozi buramukurikirana ariko no mu gushyira mu bikorwa ibyemezo bimwe na bimwe abayobozi bagorwa bakavunika ndagira ngo abaturage nabo tubasabe ko bafite uruhare mu bibakorerwa n'iterambere ryabo badufashe bajye bumva ko akenshi iyo tujya kubabwira bigamije impindura batwara ndetse no guteza imbere ubuzima bwabo. Ku bwa Guverineri Gatabazi Jean Marie Vianney aravuga ko imiyoborere myiza idashobora kwimakazwa mu gihe hatabayeho kuzuzanya no kugira inama hagati y'abaturage n'abayobozi dore ko ngo bitabaye ibyo n'iterambere igihugu cyifuza ridashobora kugerwaho. Gaston Nirembere, BTN TV. Eka amakuru yaranze icyumweru tuyakomereze hano mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu baturage bahaha mu isoko ry'inyama rya Nyabugogo bavuga rumwe n'abacuruzi bizi inyama ngaho bahabwa inyama z'imiranzi ngo bamennyeho amaraso naho aba bacuruzi bizi inyama bo bakavuga ko ntacyo zitwara bazihaha. Inkuru ku buryo burambuye na Remy Ngabo Nziza. Mu gihe Nyabugogo hazwi nko muri Provyo ho mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Gitega hasanzwe hagurirwa inyama cyangwa se habagirwa inka kuri ubwo BTN TV twazengurukaga mu bice bigize iri soko baje gutungurwa n'agace twasanzemo gacururizwamo inyama z'imiranzi ziba zimaze igihe kirekire cyane. Ukigera muri iri soko kuba wabona umuguzi wakuvugisha ku bijyanye n'izi nyama ntibiba byoroshye. Umwe mu bo twaganiriye adutangarije muri aya magambo yagira ati mbega nk'atse baturage tuzigura ntabwo tuba tubizi ariko urazigura ukabuzi ko ari nzima wagenda ukagera mu rugo waronga ugahita ubona hajemo ibisazi ukabona hajemo n'inyo ndetse rimwe na rimwe harimo n'abaturage bazigarura ndetse bakazibagarurira aho bazifuje. Ikiro mu mwakiguza ngahe baba bazifunze ku mifungo bagahita bakubwira ati duhe bibiri duhe icyatanu duhe besenisa ayo ufite yose baraguha ariko nkanjye muturage uzigura mba ndi ko nguze ibintu bizima. Bamwe mu bacuruzi bacuruza izi nyama z'imiranzi bavuga ko bamaze igihe kirekire cyane bakora ubu bucuruzi muri iri soko bakavuga ko ntazo zigeze zitwara bamwe mu baguzi babo yuko bagura inyama z'imiranzi zibazajye zimenwaho n'amaraso ari nayo mpamvu ibiciro usanga bigabanuka aho ikiro kiri kuri 400 ubundi ziriya nyama muzikura he muri rusange. Ziriya nyama ni ukuvuga ngo tuzikura mu ibagiro ariko ni ukuvuga ngo hari ukuntu muri busheri bashyira mu mafirigo noneho zamara kurara bakujya bazimene nyine bakazicururiza hariya ariko ziba ari nzima ziba zujuje ubuziranenge buriya ziba ari nzima nyine ziba zavuye mu mafirigo zaraye ariko bafite niba barazipimye ziba ari nzima nta kibazo nta kintu zihungabanya kuko bamaze imyaka 22 kandi abazigura nta kintu zigeze zibatwara. Ku bijyanye n'umwanda noneho navuga udasanzwe ugaragara hariya byo bimeze bite ingamba zari zafashwe zo kubikosora ubungubu nyine n'abashinzwe isuku barahari n'uyu munsi barasiga n'amarangi nta kibazo. Uriya mwanda guterwa n'iki noneho? Buriya ni ukuvuga ngo hari ukuntu inyama nyine n'amazi nyine batarakoropa ariko iyo bamaze gukoropa umwanda uhita ushyiraho nta kibazo. Tugomba gukosora nyine tugakora isuku neza ariko twaragerageje. Twaragerageje kabisa. Ako inyama zose zibazwa ako kanya zigira amaraso. Sigira amaraso deja none inyama bamaze kwica ako kanya inka bamaze kwica sigira amaraso nka inka itanagira amaraso se yaba ari nzima ko nta muntu urazirya ngo agire ikibazo kuba nta wari wazihaha ngo agire ikibazo gituma mubona ko inyama mucuruza ari nzima. Inyama ni nzima. Ubwo twateguraga inkuru tukaba twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gitega uzamukunda Natali yadutangarije ko atari bwo bwa mbere wumvise iby'iki kibazo ngo dore ko no mu minsi yashize bigeze kuba babahagarika babaziza umwanda. Amakuru y'uko bakora nabi n'ubwashize twarabahannye n'igihe twabahannye hagaragaye ko batanze inyama zitameze neza
Ego. Turanabandi tubihanangiriza. Dukunda no kwakora ama inspection menshi ubwo rero nimba bongeye gusubira muri ibyo ngibyo twaza kongera tukohereza team rwose tukabagenzura biri 6. Inzuye rwose nakizeza abaturage ko ibintu bitaza kongera kuko twari twabahanye. Icyo gihe noneho nta nubwo icyo gihe twabafutse twarabahanye tubaca amande inyama ziramenwa turangije tubandikira ibaruwa ibihanangiriza. Kuko ibindi bikorwa byo kugenda bafungirwa byo bafungirwa ari igihe twabafungiye igihe kinini tubasaba ngo banoze isuku icyo gihe ntabwo bari bafite tunuza bashyiramo inyama bikurikije amabwiriza yuko inyama bagomba kuzicuruza byo barabinoza na twadufata sazi n'amasuku hejuru ku mapurafo bamaze kunoza turongera turabafungura ngira ngo icyo gihe twabafunguriye nyuma kuko bari bafite ibyo bari barabwiye kunoza barabinoza team isubiyeyo isanga barabikoze turabafungura ariko icyo ngicyo cy'imikorere no gucuruza ibintu bitujuje ubuziranenge ngira ngo mbizeze ko twongera tugasubirayo nk'itsinda tubigenzure ku buryo buri site ntabwo byongera kuhagaragara nimba byagaragaye. Ubwo twateguraga inkuru amwe mu makuru twamenye twaje kumenya yuko iri hahiro rimaze igihe kirekire cyane muri aka gace. Muyandi makuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV, bamwe mu bacuruzi b'imbuto bakorera Niboye bavuga ko bava mu Busanza I Kanombe na Maguru aho ni mu karere ka Kicukiro ngo bajye kurangura imbuto Nyabugogo, aho bavuga ko ibi bagoye bagashimangira ko bibagiraho ingaruka cyane cyane ko bamwe muri bo batangiye no kubyimba amaguru. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Celeste Ntawirusha Amaboko. Zimwe mu ngamba zeretse gufatwa n'inama y'abaminisitiri nuko mu mujyi wa Kigali bashyiraho gahunda ya guma mu rugo. Ibi bivuze ko abakenera serivisi z'ingenzi aribo bashobora kuba bagenda mu nzira. Muri abangaba ariko harimo n'abarema amasoko aho usanga bajya kuzana ibiribwa bitandukanye ariko uburyo bwa transport cyangwa se bwo kugira ngo batege bwo bukaba budapfa gushoboka kuko n'abamotari bibere kugenda bafite urushya kandi biketwarwa kuri moto. Kuba nta muntu batwara abandi banze kwicirwa n'inzara mu rugo. None bamwe amaguru maze kubyimbira mu nzira. Urugero nabo BTN TV yasanze ahazwi nka Sahara ni mu murenge wa Niboye wa karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Harimo abakuze barimo abakecuru n'abandi bari mu byiciro bitandukanye by'ubuzima bwabo. Abangaba bavuze ko baturuka hitwa Busanza ni mu murenge wa Kanombe naho muri aka karere ka Kicukiro ngo bakoresha basagera kuri 5 bitewe n'uko mwe ufite intege nke bakagenda kurangura imyaka cyangwa se imbuto Nyabugogo kugira ngo bajye kushabika cyangwa se gushakisha imibereho bagacururiza ahazi nko kwa Didi. Ni mu mujyi wa Kigali mu gace ka Sahara unyuze hafi ya Sonatibe. Iyo muganiriye nabo usanga amarira n'amaganya ari yose bavuga ko iki cyorezo ngo cyo gatsindwa kibamereye nabi. Ibintu bavuga ko ngo kugira ngo bazicwe n'inzara bahisemo kuzajya bajya kudandaza utu ducuruzwa bavuga ko ari duto tworoheje. Aba twabasanze mu isoko basinziriye baje gukanguka amaguru yatangiye kubyimba bati ducuruzwa nabo byo kugenda ko ntago bashya turi kubabona imbogamizi dufite turi kugera n'amaguru kubizana bwo bikaba ikibazo n'icuruzwa kugira ngo ugere ahangaha harye mbereza umukarane cyangwa bereza umunyonzi ikagera ahangaha murenge wa Kanombe kagari ka Busanze nukayo n'amaguru nkajya Nyabugogo nkagaruka n'andi maguru nkajya ngasura n'andi maguru hano bahita mu gasoko ko kwa Didi nk'amasaha 3 kugira ngo ngere Nyabugogo banananiwe akazi nyine n'ukugakora ugasanga rimwe na rimwe abakiriya baraje basanze umurayi gusinzira harimo imbogamizi nyinshi nuko mwadufasha ukatubona wenda nk'iyo modoka agiye nikabituzanira ariko tukaruhukaho gakeya tuza twabisanga ngaho ku iseta. Imbogamizi duhura nazo nuko turangura n'abaranguye ugasanga n'urugendo tugendamo ntabwo byoroshye kujya Nyabugogo. Imbogamizi dufite nuko turi kujya kurangura nyine n'amaguru no kuva kubizana n'ubundi n'ugutwaje n'ubundi akaza n'ubundi n'amaguru. Nka karoti ziri kuza zihenze cyane bibaye byiza bakaduha nk'imodoka ibituzanira byo bakajya badutwaza byatubera byiza kurusha. Turi kubabona ariko kubera covid abantu n'amafaranga bafite kandi ibicuruzwa birahenze. Birahenze cyane kuko tubikura bisigaye bihenze sinzi ikibazo niba ari transport kandi abaturage ikibazo ni amafaranga bifitiye kandi ibicuruzwa birahenze nicyo kibazo dufite.
hari nk'umuntu umwe nk'abantu bake bagenda bitanga bafite imbaraga bakagenda bakabirangura ariko bakeya nawe urabireba ko ntago ari kuno ibirungo biba bimeze bakagenda bakabizana rero natwe hakabaho ufite umwana akamutuma inkange mbega kuko nta mbaraga mfite hatuma nk'umwana ntuza ziniya ariko naho birahenda twazanye akabari ko nange nshyira akagari bwo karadusura urwego rw'umurenge ruradusura urwego rw'akarere ruradusura n'umujyi wa Kigali nawo uradusura baratureberera buri munsi kugira ngo barebe ubuzima bwacu bwa buri munsi ni ikibazo bavuga ko ngo batazi uburyo kizarangira ni ikibazo ariko nanone abantu tutagomba kujenjekera iki cyorezo cya COVID-19 kuko gikomeje kwibasira benshi mu mujyi wa Kigali ku bwa BTN TV nari Serese na Yurushamaboko Oyandi makuru yaranze icyumweru abanyamuryango ba koperative Kopirake ikora uburobyi bw'isambaza mu kiyaga cya Kivu basabye nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kubarenganura bakaba basubizwa umutungo wabo wagurishijwe muri cyamunara abo bavuga ko iyi cyamunara ngo yajemo uburiganya umutungo wabo ugateshwa agaciro reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Ndahiro Valenti Papi Dumaze imyaka 10 dushira gisengera mu manza ngo hari abura butaka ngo buguze miliyoni 60 bufite expertise ya miliyoni 304 ariko ngo ngina butwaye nabwegukanye kuri miliyoni 60 ukigeze ubwo rwisiye yahunze igihugu atoratse igihugu bayibera muri Kongo cyo yasize avuze mu rwisiye yaravuze ngo sibye perezida wa Repubulika wabahesha kirya kigo ahandi umva ntago mwabishobora nawe Eugene ntago mushobora uyu Eugene byagaragaye ko inkiko tutashubuye kuba twaziboneramo ubutabera ari nabwo twashoboye kwandikira inzego z'inzego nkuru z'igihugu twandikiye nyakuba Perezida wa Repubulika tumubwira akarengane kacu twandikira inteko ishinga amategeko ndetse dushobora no kugeza ku bugenzuzi bw'inkiko ikibazo twahuye nacyo n'abanyamuryango 163 bagize koperative Kopirake ikora akazi ko kuroba isambaza mu kiyaga cya Kivu aho barimo gutabaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngo babe babasha guhabwa ubutabera ngo nyuma y'uko umutungo bari bafite ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu uguzwe n'umushoramari witwa Sibomana Eugene akawugura mu buryo bw'amanyanga bitewe n'icyamunara cyakozwe n'umuhesha w'inkiko Sebahire Roger David kugeza kuri ubu ngo wahise atorokera mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika na Demokarasi ya Congo amavu n'amavuko y'iki kibazo Sebajeri Musa munyamabanga w'iyi koperative arabiva imuzingo ikibazo dufite muri koperative Kopirake twahuye n'uruva gusenya ubwo twagiye kubona twumva uwitwa umuhesha w'inkiko w'umwuga mu izina witwa Sebahire Roger David ateza umutungo wa koperative avuga ko ari kwishyuriza umudamu wa umudamu witwa Nesongane Marina yari umudamu wa Munyaburanga Leon Arias Ngando uwo Ngando yahoze ari umuyobozi wa koperative Kopirake guhera mu mwaka w'1995 kuva koperative yashingwa kugeza muri mu mwaka w'2004 ariko kubw'uko yayoboraga koperative hagaragaye ko hari umutungo wa koperative yari amaze kunyereza usaga miliyoni 120 ubwo yari amaze kubona ko koperative yayihombeje yagize gutya koperative imushora mu nkiko baraburana atsindirwa ayo mafaranga asaba ko agomba kuyasubiza koperative Kopirake ubwo nibwo yahimbye imitwe avuga ko umugore we Marina nawe ko hari umwenda yahaye koperative Kopirake ubwo imanza ziba ebyiri avuga ko koperative nayo imurimo amafaranga miliyoni 29,400 ariyo yaje gutanga inyungu zigera kuri miliyoni 50 ubwo uwo mudamu abaho ngaho ari kwishyuza koperative miliyoni 70 n'esheshatu na 100 kandi koperative nayo yarabuze aho yabona mugabo we ngo koperative imwishyuze miliyoni zirenga 120 inkiko zari zimaze kumwishyuza ariko umuhesha w'inkiko we icyo yaje aza gufatira umutungo wo koperative yari ifite yari amazu ikigo cyahoze ari projet pêche
mu karere ka Rubavu ubwo uwo nguwo yaje abifata nk'ubishimuta ubwo abiteza avuga ko abigurishije umuntu yishyura umwenda w'uwo mugore kandi byari ibintu byo kubeshya ndetse na koperative ubwayo yari yarabuze abo bose ngo imanza zibone ukuntu ya koperative yakwishyuza abo batekamitwe bayihombeje. Usibye kubi bisobanurwa na Semajeri binagaragazwa n'inyandiko zagiye zandikirwa inzego zitandukanye harimo nka Presidence, Inteko Nshinga Amategeko ndetse n'urwego rw'Umuvunyi. Izi nyandiko BTN TV ikaba izifitiye kopi. Inzego zose nibatube hafi bumve akarengane kacu, abo bayobozi bakuru b'igihugu bumve ko twewe turimo turengana kuko bigaragara ko twewe turi rubanda rugufi kuko ubu ngubu abo tuburana ari abantu bifite. Kubw'ibyo ngibyo rero akaba ari cyo gishobora gutuma tutabona ubutabera bukwiye, akaba ari nacyo cyatumaga dushobora kwiyambaza izo nzego zo hejuru ngo bashobore kumenya ikibazo cyacu. Dore ko ari nyakuba Perezida wa Repubulika twaramwandikiye kopi ngizi murazibona, ari n'Inteko Ishinga Amategeko twarayandikiye akarengane ndetse kashobye kugaragaza ubwo uruki aba ubuyobozi bw'ugenzuzi bukuru bw'urukiko bwashoboye kwemera ko koko twagiye turenganywa muri izo nkiko zindi zo hasi ko batashoboye kumva akarengane kacu bitewe n'uko abo bantu bo hasi bashoboye kugerwaho n'abo bantu bakomeye bigaragara ko bagiye babageraho ku buryo n'imbaraga bafite. Bamwe mu banyamuryango bavuga iyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yasuye agace runaka bagashaka gutanga ikibazo cyabo ngo bakumirwa bigatuma akarengane kabo katajya ahagaragara. Perezida wa Repubulika kwa kundi ajya gutembera ahari aho yagiye, iyo tugiye gutanga ikirego akumva ko ahantu hose basigikiraho ko abantu nibahagera mubasubize inyuma. Neneho reka nkwibarize niba wowe ushobora kuba wagerayo Perezidansi badukurikiye. Niba badukurikiye rero rwose mutubabariye mukaturebera kuri rya rubanza rwa Projet Pêche ruzaho ku tariki 26 z'ukwa mbere turimo nejo bundi mu cyumweru gitaha rwose rya rubanza ruzamugukiye mu ministere itangazamakuru niba mubyemereye mukamururimo mukare amanyanga ruberamo nibwo mwavuga ati koko abanyarwanda mukarengurana abarobyi ni ikigo cy'uburobyi. Ngo kuba ikibazo cyabo kidakemuka nganini biterwa n'uko ubiri mu mababa cyangwa se ubyihisha inyuma ari uwaguze umutungo. Bwana Siwomana Eugene ngo kubera yuko ari umukire ngo kandi akabakanga babwira yuko ari umusirikare ukomeye. Ikihisha inyuma cy'ibi bintu Siwomana Eugene ni umuntu ukomeye cyane. Gukomera cyane ni ukuwe avuga ko yakoze igisirikare gikomeye kandi akabakora n'abantu bakomeye. Ubwo rero ko mbwiye mpamvu niyo mpamvu icyo kigo cyabaye buriganya urabona ko abarobyi bose ahantu turi ahangaha duhari turi mu gihuru kandi muri Rubavu yose kiriya kigo kibaye cyagenewe cy'uburobyi kidege kigenewe amahoteli kibaye kitabayeho aka kanya gukomeza gukorwa uburiganya kigakomeza kwitwa ikigo cy'amahoteli. Nta handi kanya uyu mushoramari aje kubaka hano nta handi twahungira muri Rubavu nta handi twakorera. Ibi babitangaje mu gihe n'ubusanzwe iyi koperative ifite urubanza ruzaburanishirizwa mu rukiko ruherereye i Musanze mu cyumweru gita. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Siwomana Eugene ushyirwa mu majwi ku murongo wa telefone ntiyabasha kutwitaba, tunamuhaye ubutumwa bugufi nabwo ntiyagira icyo adusubiza. Iyi koperative inyandiko igaragaza nuko aho bagiye batakambira hose bagiye bagaragaza ko umutungo ari uwabo ndetse bagomba kuwuhabwa, naho urwego rw'Umuvunyi rwanditse ruvuga ko uyu mutungo nubwo wagurishijwe mu cyamunara hagomba guhagarikwa icyo bita ihererekanya butaka ariko bikarengaho bigakorwa ngo kubera yuko n'ubusanzwe waguze uyu mutungo abakanga ubudasiba. Hakwibazwa igihe akarengane nk'aka kazacika mu baturage bikakuyobera mu gihe bo ubwabo bavuga ko iyi koperative yari ihuriyemo abaturage bavuka muri aka karere ka Rubavu ndetse n'abavuka mu karere ka Rutsiro ngo kandi bakaba batarahwemye kugaragaza iki kibazo ngo mu gihe uwari perezida wayo ndetse n'umugore we nyuma yo kwihisha mu mababa yo kugurisha uyu mutungo muri ubu buryo nabo bahise bakuramo akabo karenge bakahunga igihugu. Ubwo abashyirwa mu majwi bazagira icyo badutangariza kuri iki kibazo ndetse n'imyanzuro y'urubanza ruzaburanishirizwa mu rukiko rwa Musanze bizaba bimaze gushyirwa ahagaragara tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataka. BTN TV ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu ho mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi. Aha ni naho dusoreje amakuru yaranze icyumweru twari twabateguriye.
Eka mbashimire mwe mwese twabanye muri aya makuru, nshimira ikipe ngari twabanye muri iki cyumweru ababateguriye aya makuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze munogerwe na gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Ariko sinasoza ntabibukije ingamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Nyaboneka abaturarwanda, abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange, turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Mugire ijoro ryiza.